tuguhaye ikaze mukunzi wa today tv twiza amakuru agiye atandukanye abera mu gihugu cy'u rwanda ndetse no hanze y'u rwanda kuri iyi nshuro ni nkuru ibabaje cyane itugezeho muri kano kanya ni nka brekingi niyuzi turaguma tugukurikiranire tumenye byinshi kuri aya makuru ariko muri kano kanya reka tukugezeho aya makuru y'incamake aho rero ambasaderi mukaruriza monike yitabye imana ku mugoroba wo kuri uyu wa gatandatu tariki ya mirongo itatu werurwe bibiri na makumyabiri na kane ku yandi makuru twaguteguriye ni inkuru ya perezida w'igihugu cya repubulika demokarasi ya kongo aho rero yavuze amagambo yakomerekeje abantu benshi hano mu gihugu cy'u rwanda yavuze byinshi kuri perezida kagame rero turakuritse kugira ngo uyumve uhawe ikaze rero aho uyu mugabo witwa felix antoine exekedi wakomeje yigamba ko yifuza gutera u rwanda uyu munsi yongeye gukoza agati mu ntozi avuga andi magambo yakomerekeje abantu benshi avuga byinshi kuri perezida paul kagame avuga byinshi ku gihugu cy'u rwanda avuga byinshi ku bihugu by'i burayi byemerera perezida kagame kugendera kuri tapi kandi mu by'ukuri hari byinshi yakabaye abuzwa ayo yose ni amagambo perezida wa kongo felix antoine kisekedi yaje kuba yatangaza mu buryo burambuye rero turifuza ko waduha umwanya wawe ugadutega amatwi hanyuma ukaza gutanga igitekerezo cyawe bitewe n'uko urimo kubyumva ni tv rero wowe kora subscribe kugira ngo ujye ukurikira amakuru yacu mbere y'abandi perezida felix Antoine kisekedi wa repubulika demokarasi ya kongo yongeye gutangaza ko muri gahunda afite harimo gushoza intambara ku rwanda mu gihe imbaraga za diplomasi zitabajwe mu gukemura amakimbirane hari ari hagati y'ibihugu byombi ntacyo azabagezeho mu kuboza umwaka ushize nibwo kisekege wiyamamarizaga kuyobora manda ya kabiri muri rdc yari yijeje abanyekongo ko ateganya gusaba inteko ishinga amategeko uburenganzira gushoza intambara ku rwanda mu gihe ingabo zarwo zaba zikomeje guha ubufasha umutwe wa emu makumyabiri na gatatu igikemezo cyakora uyu mugabo aje kukivuguruzaho muri gashyanare uyu mwaka ubwo yaganiraga n'itangazamakuru zamakuru avuga ko ibyo gushoza intambara ku rwanda bivuyemo ahubwo agaha umwanya uburyo bwa dipolomasi di mu kiganiro aheruka kugirana n'itangazamakuru uh, harimo ibitangazamakuru nka remo yavuze ko gahunda yo gutera u rwanda igikomeje yavuze ko mbere yo kwisubira kuri kiriya cyemezo edese yabanje kotswa igitutu cyinshi n'ibihugu bikomeye mu rwego rwo guha amahirwe amahoro perezida Kisekedi yavuze ko kuba yarahisemo guha umwanya diporomasi bitavuze ko ari ukubera ko ari umunyantege nke ahubwo ni ukubera ko yizeye ko hari umusaruro bishobora gutanga yavuze ko uwo musaruro nuramuka utabonetse azatera u rwanda nta kabuza kuko afite ubushobozi bwo kubikora yagize ati ubushotanyi bwa perezida paul kagame ni bwinshi ibinyoma bye ni byinshi n'imigambi ye irenze urugero rwo gushidikanyaho diporomasi niyo nzira y'amahirwe ya nyuma hejuru yayo tuzasubira ndetse tuzanasubiza ubushotoranyi kuko ubushobozi bwo turabufite kizekedi kandi yagaragaje ko u rwanda turi rwo rwonyine ruri inyuma y'ibibazo byugarije igihugu cye avuga ko rufite abandi bafatanyabikorwa n'ubwo yirinze kugira undi ashyira mu majwi yavuze ko atumva impamvu amahanga aruhana nyamara ibihugu nk'uburusiya bimaze ibihe n'ibihe byarafatiwe ibihano bikomeye kubera intambara byashoje kuri ukraine kisekedi kandi yavuze ko atumva impamvu ibihugu byose byahagurutse ubwo alexis Navarin utavuga rumwe n'ubutegetsi bw'uburusiya yapfaga gusa bikaba byararuciye bikarumira kuri miliyoni icumi z'abanyekongo zamaze kwicwa yikomye ibihugu by'uburusiya tubabarire yikoranye ibihugu by'uburayi avuga ko iyo perezida paul kagame yabisuye yemererwa gukandagira no gutambuka ku itapi itukura aho kumuhana agaragaza ko byanze bikunze haba hari ikibyihishe inyuma si ibyo gusa perezida kisekedi akunda kuvuga agenda atangaza amakuru menshi agiye atandukanye ku gihugu cy'u rwanda turifuza ko ukomeza kudukurikira umunsi ku wundi tukagenda tukugezaho ibyinshi bigenda bivugwa n'abaperezida bombi ibyinshi bigenda bivugwa ku bice bya congo harimo n'aho intambara yibasiye muri bwa z'ubakongo uhawe ikaze ni amakuru arimo kuvugwa cyane mu gihugu cy'abaturanyi cya repubulika ya demokarasi ya kongo murabizi mu minsi ishize havuzwe cyane amakuru yuko kiri gihugu cyashubijeho igihano cy'urupfu igihano cyari cyarahagaritswe by'agateganyo muri bibiri bibiri na rimwe bibiri na kabiri icyo gihe nibwo igihano cy'urupfu cyahagaritswe byagateganya muri iyi minsi rero cyongeye kuba cyasubukurwa bavuga ko umuntu wese uzajya ugabanyira igihugu umuntu wese uzajya yitandukanya n'inshingano zo kureberera igihugu ndetse n'abakora urugomo bose bishobora kuviramo abantu gupfa bagiye kuzajya bahanishwa igihano kirupfu kuri iyi nshuro rero birasa nk'aho byatangiye gushyirwa mu bikorwa nk'uko mubibona kuri sikirini zanyu hari abasirikare benshi bo mu gihugu cy'abaturage bibiri bya demokarasi ya kongo bari imbere y'ubutabera barimo gukatirwa igihano cy'urupfu nyuma y'uko bikekwa ko bari mu bahunze urugamba ubwo rwari rugeze aho bari bakenewe hari amakuru rero arimo kuvugwa cyane kuri bano basirikare uko ari icumi ariko harimo abo batanu n'abandi basanzwe bo batashatse kuvugwa amazina yabo ntabwo impamvu twayimenye impamvu batashatse ko amazina yabo atangazwa kandi bari mu rukiko ibyo nabyo turaza kubikurikirana tuze kumenya impamvu yabyo ni ubushinjacyaha rero bwa gisirikare bwasabiye abasirikare cumi n'umwe bo mu ngabo za repubulika demokarasi ya kongo igihano cy'urupfu b'abasirikare barimo abo batanu bamaze iminsi baburanishwa nyuma yo gushinjwa ibyaha bigiye bitandukanye harimo no guhugurwa hunga urugamba ubwo bari bahanganye uh, mu ntambara uh, yabahuzaga n'inyeshyamba zo mu mutwe wa m mkur alexis orenga wunganira uh, mu mategeko na Colonel gabriel paluk dunia uri muri bari abasirikare yatangaje televiziyo ya, ya, ya tv 5 monde ko abaregwa batigeze bahunga urugamba cyangwa ngo bate ibirindiro byabo byarahitwa kafe rushange hafi y'umujyi wa sake abaregwa biteganyijwe ko bazongera kugezwa imbere y'urukiko rwa gisirikare rw'igoma rubaburanisha ku itariki eshanu umwaka wa bibiri na makumyabiri na kane mu gihe baba bahamijwe ibyaha baregwa baba abantu ba mbere bashobora guhanishwa igihano cy'urupfu leta ya kongo ihurutse gusubizaho nyuma y'imyaka makumyabiri n'umwe ishize yahagaritswe by'agateganyo muri uku kwezi kwa werurwe nibwo kinshasa hatangaje ko isubijeho igihano cy'urupfu ku rwego rwo guhangana by'umwihariko n'abasirikare bagambanira igihugu cyo kimwe n'abandi bantu bakora ibikorwa by'urugomo ruteza impfu mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu cya repubulika ya demokarasi ya kongo ni amakuru yavuzwe cyane uyu munsi aho rero ihuriro ry'umutwe wa emu makumyabiri na gatatu ryakoresheje inama rigatumiramo abaturage benshi benshi bo mu nce zigiye zitandukanye harimo teritori ya rucuru ari nayo iri mu bice uyu mutwe unagenzura nubwo bitari bya ijana ku ijana kuko harimo uduce twinshi tugenda tugenzurwa n'iyindi mitwe ariko bo bafite mirongo icyenda ku ijana irenga abaturage rero nyuma yo kubahuriza hamwe hari amagambo uwitwa koroneli nanga yaje kuba yababwira abasubizemo imbaraga abaha ingufu zo kongera gukora zo kongera kumva batuje kubera yuko babijeje ibintu bitangaje turifuza rero ko nawe niba ukunda emu makumyabiri na gatatu niba uharanira aho bageze cyangwa se wifuza iterambere ryabo ndizera ko wadutega amatwi ukumva byinshi uyu mugabo yaje kuba yabwira abaturage si ibyo gusa yavuze byinshi kuri perezida kiseke yamuteje agaciro yavuze ko nta kintu na kimwe ashoboye yavuze ko hari umubeshyi n'ibindi byinshi twifuza kugira ngo tukubwire gatanu kuri gatanu wowe icyo usabwa ni ukureba hasi gato iyo videwo urimo kureba urabona akajambo sabusikwibi gakandeho utegerejeho gatoya urabona akamenyetso kameze nk'inzoga na ko ugakandeho kugira ngo bidukurikira umunsi ku wundi si ibyo gusa turifuza ko wowe uri mu bice bigiye bitandukanye by'isi wakwakira ko turimo kugushimira tugushimira ko utwereka ko udukurikiye umunsi ku wundi tugusaba kudushiringira tugusaba kugira ngo utere komenti utwandikire igitekerezo cyawe kuko kirakenewe wowe rero uri muri amerika uri mu bwongerezi mu bufaransa tuguhaye ikaze si wowe gusa n'abari hano mu rwanda nabo tubahaye ikaze reka tubagezeho byinshi uyu mu jenera na uyu mukoronari witwa koronari ntanga yaje kuba yatangaza dore ko yanavuze ko barimo gusatira goma ubu ngubu barimo kwigera amajanja gahunda yo kugera muri kinshasa uhawe ikaze rero ntanga wari mu nama yahurijwemo abaturage bo muri teritoriyali ya rucuru imwe mu zigenzurwa n'ihuriro rya afc cyangwa se ibihumbi makumyabiri na gatatu ku kigero kirenga mirongo icyenda ku ijana mu ntara ya kivu ya ruguru yavuze ko ihuriro ayobora rifata perezida wa eri felix antoine exeke nk’umubeshyi umujura uwo nguwo amatora agize ati twebwe ntabwo tumuzi nka perezida nta kiri perezida n'inzego zose yashyizeho ni turi mu nzira tuzagenda tubikureho tubirukane tuzagenda dushyireho ku bana mu bumwe dukure irundabwoko dukureho itotezwa ry'umutungo cyangwa se inyerezwa ry'umutungo dukureho ububeshyi agaruka ku ntego nyamukuru y'iri huriro kuri ubu ngubu rikiri mu mirwano n'igisirikare cya leta nanga yavuze ko yo makumyabiri na gatatu ari umucyo uturutse muri asirazuba bwahera dese werekeza hose kubohora igihugu cyose yagize ati ni umucyo uturutse hano uyu munsi ni umucyo wo kujya kubohora kongo yose tuzaturuka arucuru mu burasirazuba bwa kongo tuzafata goma tuzabanza kubohora goma ariko goma si yo ntego yacu ahubwo goma ni yo nzira tuzaturuka mu burasirazuba tugende mpaka tugere mu burengerazuba ntanga akavuga ko nyuma yo gufata ibice byose majyaruguru ya kongo aribwo bazamanuka bagafata umurwa mukuru wa kongo ariwo kinshasa ubwo ariwe kinshasa yagize ati ubwo nibwo tuzaba tumaze kubohora kubuhorakongo yose nitumara gufata kinshasa akomeza avuga ngo icyo nababwira uyu munsi ni uko kongo ari imwe ni ngombwa ko tubana mu bumwe ntihariho umunyekongo umuruba cyangwa umusoyeri twese turabonye kongo intego yacu rero ni ugufata igihugu cyose kugira ngo dutangire kubaho mu mahoro no mu iterambere aho rero muri rucuru hatangiye umucyo kandi utangiye gukwirakwira hose ku bw'ibyo turabwira abaturage ba rucuru n'aburasirazuba bose kugira icyizere dutangire akazi dukore ubucuruzi kandi urubyiruko rwose n'abaturage bose bushyigikire igisirikare kandi munashyigikire iyi mpinduka ndetse n'impinduramatwara yagize ati urubyiruko muze nk'iyunge ku gisirikare kugira ngo dukore izo mpinduka dukore impinduramatwara dutunganye igihugu tugiye kugenda dukoreho dukureho ubutegetsi bwa kisekedi yavuze ko nyuma yo gufata goma emu makumyabiri na gatatu izazamuka ikerekeza mu majyaruguru ya kongo mu zindi ntara nka Beni na Butembo yagize ati turi mu nzira turenda kuhagera bamwe mu baturage bari bitabiriye inama bagaragara mu mashusho bimwe bavugiye mu majwi ari hejuru bagize bati mugire vuba mufungura inzira ibintu nanga yabemereye ko biri mu byo bagiye kwihutira gukora inzira abaturage basaba ko yafungurwa ntizihahirane n'umujyi wagoma kuko buri muntu wese cyangwa se ku buryo kuri ubu ngubu inzira zose umutwe wa emakwiyehatu wamaze kuzifunga abari muri uwo mujyi bakemeza ko byatumye ubuzima buhenda cyane ku buryo kubona ibyo kurya biturutse mu cyaro bisa n'ibitagishoboka emu makumyabiri na gatatu ifite ibice binini igenzura muri teritorari ya masisi rucururanyiragongo ariko hose nta na hamwe igenzura ku kigero cy'ijana ku ijana bamwe mu basesenguzi bakemeza ko akazi uyu mutwe ufite ari kanini cyane kuko ubundi nta kivu ya ruguru ari irimo abaturage benshi bakeneye kubohorwa kuko babuze umutekano n'amahoro nabo mu ihuriro ry'ingabo za leta babica babashinja ko ari abanyarwanda biturutse ku isura cyangwa ururimi bavuga